hari ikintu tubuze topini wa yasiremora hari ikintu turi kujya gusaba ku misozi tukajya gusaba ibiryo nk'uko wabivuze tukajya gusaba amafaranga tukajya gusaba amamodoka meza nkuzaniye ijambo rikubwira ngo shaka ubwenge ubwenge buzatuma utajya kubeshyera mugenzi wawe ubwenge buzatuma utajya kwirukanisha mugenzi wawe ku kazi haleluya ariko n'ubu udafite ubwenge ubwenge buzagukura mu gihugu cy'u Rwanda bukujyane mu bihugu byo hanze za diaspora aho ngaho uzahaba buzagutuza za Amerika buzagutuza za Canada izo ngizo njya numva kuko Imana yaguhaye ubwenge tabini wa yazomene wawe ku kazi haleluya ariko n'ubu udafite ubwenge uzavuga ibirofa uvuga ibitagira umumaro mbese uzamamaza ibintu bidawe ubwawe byakwicisha kuko nta bwenge ugize gute ufite haleluya ubwenge bizatuma uhanura iby'Imana yagutumye birashoboka ko igihe twasengeye birashoboka ko igihe twasengeye hari igihe twasenze ntitwumve ariko yaratwumvise nubwo itakoze uwo munsi wakira ihumure ry'uko Imana yagize gute yakumvise ahubwo gera Imana uce bugufi wera imbuto hoya wihanganisha amagambo yawe wihanganisha ubwenge bwawe n'ubuhanga hanganisha umwami Yesu wamenye hamagara Imana ituye muri wowe hamagara Imana ikorana nawe hamagara Imana igendana nawe Reka tubasuze mwege bakurikira UMUREMYI TV mwege mutuye mu Rwanda mutuye mu majyepfo mu majyaruguru iburengerazuba n'iburasirazuba n'umujyi wa Kigali mwese turabashuhuje namwe muri diaspora Imana nibaho umugisha kandi Imana ibarinde aho mutuye hose muri abanyarwanda nubwo mwamuturi abanyarwanda ariko mukunda Imana turabashuhuje cyane Imana nibahereze imigisha myinshi cyane mukande subscribe kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu dukora buri munsi mu gitondo ku mugoroba saa 6 namwe mwayikanze Imana nibaho umugisha kandi Imana nibarinde abamwe mufite uburwayi mufite ibibazo nimusenga Imana irabakira basubiza mu izina rya Yesu kuko niyo gisubizo cyacu idusubiza Imana rero nibaho umugisha muri uyu mwanya dufise umukozi w'Imana Imana yawe umugisha reka tumusuhuze nawe tumwakire ku UMUREMYI TV ariko mbere na mbere ni mwebwe twakiriye kuko ni mwebwe mutuma dukora ibi biganiro turakwakiriye mu izina rya Yesu umukozi w'Imana ndabishimiye suhuza abakunzi bacu kandi ndabashuje mu izina rya Yesu abankurikiye tugiye gufatanya kuganira ku by'umurimo w'Imana ndabashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo bifuriza amahoro y'Imana n'umugisha n'ihirwe riturutse ku Uwiteka Imana Nyiringabo ishobora byose amazina ni Nyirandikubwimana Judite ndi umugore umugabo ndubatse ndi umubyeyi Yesu aduhana umugisha uyu murimo rero ntago woroshye uri kubona ko ananiwe ntago woroshye ariko ntabwo ashobora gushyira imbere y'Imana impamvu ngo ntabwo yajya mu murimo w'Imana ejo yambwiye ko yari yagiye ngo mu misozi ngo gusenga ngo byari bikomeye cyane byari bimeze bite mukozi w'Imana ntabwo byari byoroshye imvura yaratunyagiye inzuzi nyine nawe urabyumva kuzambuka kwari ukuvogera ntabwo byari byoroshye ariko niho dukura imbaraga ariko se ko mbona umeze gutyo ntabwo bunaniwe bura ntako ubwo wumva ufite imbaraga nyinshi cyane ku buryo wazamuka umusozi buriya se yenda umbajije ikintu cyiza aho se nanjye nkubaza akantu gato hari umusirikare ujya unanirwa nyine ariko umusirikare aba ari azamuka nta musirikare uko nta musirikare unanirwa ku rugamba niko nta n'umusirikare wa Yesu ugira uruha yikoreye n'imbunda bivuze ngo umusirikare azamuka ku zuba agaterera imisozi akamanuka ibibaya akambuka amazi
yikoreye n'imbunda. Rero n'umusirikare wa Yesu urimo neza, watoranyijwe, wasizwe, ntabwo ajya ananirwa bitewe ngo ni uko atwite, ni uko arwaye. Oya, umusirikare ahora yiteguye ko isaha yose bamutungurira, cyangwa isaha yose ari bwumvire kavuze ahita ahaguruka. Niwo rwose niwo musirikare ukomeye cyane, aho uzamuka umusozi utwite, unaniwe, inyota. None se uba uri gushaka iki se? Ndi gushaka Imana. Warayibuze se? Ni imbaraga. None se Imana ko bavuga ngo ibera hose icyarimwe? Reka nkubwire rero, ibi bintu turimo ntabwo washobora gusenga ngo usengere abantu, usengere inshuti, usengere abavandimwe, uvuga ijambo ry'Imana, mbese muri make utabanje gushaka imbaraga. Buriya nk'uko imbunda itarasa idafite amasasu cyangwa idafite n'amavuta, niyo mpamvu nawe utabanje kujya gushaka izo mbaraga. Cyangwa imodoka igenda idafite nako imodoka ngo igenda idafite amavuta, niko nawe utabanje gushaka imbaraga ntacyo wabona cyo kuvuga. Utabanje gushaka icyo uri buvugire imbere y'abantu ngo ubwire Imana ikomeze igukomereza amaboko, ikomeze kwambika imbaraga. Ibicantege biba ari byinshi, ariko ubwire Imana ikomeze ikuzamure, igukomereza amaboko. Wavuga iki se? Haleluya. Ni handi uzaza ugateka umutwe kabeshya ngo yantumye itantumye. Hoya, banza ujye gushaka ibihindikizo, vumbike nawe wumve ko umuriro watse. Se nutaka uzacanisha iki? Oya, ntacyo. Wacanisha iki? Ntacyo. Bivuze naho ngo natwe nicyo gituma iyo misozi iriya yose nyiterera, nkagenda ngahamagara Imana, nkayibwira ni ngwino ubane nanjye, ngwino ubane n'abantu banjye. Imana ishimwe. Nari niteze kumbwira ngo ugiye gushaka gahunga n'umuceri naho. Oya, ibyo ni ibintu bizashira. Gahunga n'umuceri ni ibintu turya, ejo tukabyituma bikarangira, tukongera tukabona ibindi, ariko ntabwo ari cyo. Oya, mba ngiye gushaka imbaraga. Izi mbaraga zituma nkomeza kuzamuka mu buryo bw'umwuka, mu buryo bwo kugira ngo ngire imbaraga. Muri make nakubwiye ngo nta mbunda yarasa idafite amasasu. Yego. Turumvikana? Uko nta mbunda yarasa idafite amasasu, ni nako nawe utabona icyo uvugira imbere y'ubwoko bw'Imana. Utagiye gushaka amavuta, utatereye imisozi. Urabizi Dawidi yatabawe yibereye mu ntama za se mu ishyamba, ariko buriya ntabwo yari ari mu ntama, ahubwo yari afite icyo ari kuvugana n'Imana. Aya mavuta rero Imana yarebye ari mu ishyamba, hanyuma Uwiteka mutungirayo inkoni. Amen. Aramubwira ngo kubera yuko nkubonyeho umumaro, ukaba uri umunyamugisha, ndashaka kukwimika nkakugira umwami. Imana ishimwe. Ntabwo yimitse ba bandi bahoraga ku ntebe ya se, bari ku kivuguto, bari ku muceri n'akawunga wari uri kumbwira. Hoya, ahubwo Imana yimitse Dawidi, wafataga ingunzu akazishwanya gusa. Wahanganye n'icyo bise ingunzu, wahanganye n'icyo bise intare, ahangana n'icyo bise mbese inyamaswa zikomeye, kubera imbaraga zari zimurimo z'Imana. Amen. Yesu niho yatabariwe. Nawe Yesu yagiye gushaka izi mbaraga. Yarakoze n'ubundi ntabwo suko atarazifite, ariko ngo arakora yiriza umunsi, arabwiriza, akiza abarwayi, ariko ngo ku mugoroba azamuka kujya kuvugana na se. Imana ishimwe. Amen. Niwe shitani yashatse kumugeragereza, biramunanira. Urakoze cyane. Imana ishimwe. Umukozi w'Imana, ndumva wari utangiye kwinjiramo cyane. Reka tubanze dusenge Imana, twiragize Imana. Imana ishimwe. Tugiye mu kiganiro. Reka dusenge ku muntu wese
ufite ikibazo cyangwa se ubabaye yakire ihumure yuko umwami wacu ashoboye. uri Uwiteka Imana Nyiringabo, ushobora byose, nta kibasha kurogoya umugambi wawe. mu mahanga yose ubaha Imana agakora ibyo gukiranuka uramwemera. nanjye ndi imbere yawe hano ku Umuremyi TV, ndagushimiye ko wabanye nanjye, ndagushimiye ko wandinze, nshimiye ko warinze isi yose ukarinda imiryango yose, abari muri diaspora n'abari mu bihugu byinshi bitandukanye warabarinze kandi wabanye nabo. inshuti zanjye ziri hirya no hino warazirinze. Mana nukomeze wongere kubarinda no kubagirira neza. unyemerere icyubahiro n'ubutware no gukomera bituruka ku Mana ishobora byose bikomeze kumanuka, kandi umugisha utanga umanukire buri wese. amavuta y'Imana amanuke akura abantu aho bicaye. icyo saba ni ukugira ngo abantu bose bakure mu mubabaro, mu bwihebe, mu gahinda, ubasubizemo intege nshya, ubasubizemo imbaraga, ubahe kongera kuzura umwuka wera, ubahe kongera kugira urukundo, kandi ubahuze n'igitangaza gikomeye cy'umugisha kuko witwa Imana. ndagushimiye kuko ubikoze kandi kuko ubyumvise, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe. rero mbanje gushimira Imana kuko yabanye natwe ejo nyine, yaraturinze, turindira ubugingo, turindira mu musozi, imvura ntiyadunyagira ngo iduhitane, ntitwakwikubita hasi mbese ngo dukomereke. muri make Imana yabanye natwe, turayishimiye. Imana ishimwe. ku bw'ibyo rero biri mu migani ibice byaho ni 4. ibice 4. turasoma umurongo duhereye ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 5. imigani ibice 4 n'umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 5. yego, dusome. umutwe w'amagambo uravuga ngo imigisha ifatana n'ubwenge. yego. rimwe haravuga ngo bana nimutegere amatwi ibyo so abigisha, mushishikarire kwiga ubuhanga, ntimukareke amategeko yanjye, kuko mbigisha ibyigisho byiza. nabereye data umwana, kandi ndi ikinege gikundwa na mama cyane. yego. yaranyigishaga akambwira ati ukomeze amagambo yanjye mu mutima wawe, witondere amategeko yanjye ubone kubaho. yego. komeze ku murongo wa 5. shaka ubwenge, shaka n'ubuhanga, n'ubwibagirwe ntubwibagirwe, ntuteshuke amagambo ava mu kanwa kanjye. amen. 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 haleluya. amen. umutwe w'aya magambo uravuze ngo imigisha ifatana n'ubwenge. haleluya. amen. imigisha y'Imana ifatanya n'ubwenge bukomeye. haleluya. amen. ariko ntabwo ari bwa bwenge bw'iyi minsi bw'abantu b'iyi minsi, ahubwo ni ubwenge bw'Imana. haleluya. amen. ntabwo ari bwa bwenge bwo kugambanira mugenzi wawe, ntabwo ari bwa bwenge bwo gushaka indamu zidafite umumaro. haleluya. amen. ahubwo ni ubwenge bw'iyi minsi. Imana ishimwe. mu yandi magambo y'amagambo aratubwira ngo mushishikarire kwiga ubuhanga, mushishikarire kwiga ubuhanga.
ntimukareke amategeko ntimukareke amategeko kuko mbigisha ibyigisho kuko mbigisha ibyigisho byiza. Haleluya. Amen. Muri make Uwiteka atwigisha ibyigisho byiza, atwigisha kudahemuka, atwigisha kutaba ingome, atwigisha kutabeshya. Haleluya. Amen. Hari ikintu cyiza njya nkunda gikomeye kirenze ibindi, nuko Imana yatuye kure aho tutabasha kugera. Haleluya. Amen. Imana yatuye kure ahantu tutabasha kugera. Imana itura kure ahantu tutabasha kuyikozaho imitwe y'intoki ya buri munota. Haleluya. Amen. Kuko iza gutura hafi nayo twari kuyigambanira. Amen. Nandi kuvuga ngo shimira Imana ko yatuye ahantu nta muntu wayifata uko yiboneye ngo mbese ayikoreho uko yiboneye. Haleluya. Kuko yiza gutura ahantu hafi, nk'uko uzi abantu bahaguruka bakakugambanira, abantu bagahaguruka bakakubeshyera, niko nayo bari kuyigambanira. Imana ishimwe. Ariko irangije iragenda itura ahantu hayo. Haleluya. Rero niko nawe wowe ukiranutse, wowe wizera, wowe wera imbuto. Haleluya. Wowe ukunda Imana, wowe ukunda gusenga, aha hantu Imana ituye niho nawe utuye. Haleluya. Nubwo uyu munsi wicaye mu isi, nubwo uyu munsi umubiri wawe wicaye muri iyi si, ariko umutima wawe uri ku Mana. Imana ishimwe. Bibiliya tubwiye ngo uyu mwana yari ikinege, ngo kandi yakundwaga na nyina, ariko akagendera ku mategeko. Haleluya. Akumvira Imana. Haleluya. Icyo dusabwa muri iyi minsi ni ukumvira Imana. Imana ishimwe. Ni ukumvira Imana, ni ukugendera ku mategeko y'Imana, tutirengagije n'andi mategeko, ariko tukagenda ku mategeko y'Imana. Tukibuka urukundo rw'Imana, tukibuka uburyo Yesu yatubambiwe, tukibuka uburyo Yesu yadupfiriye. Haleluya. Tukongera tukibuka urupfu rwa Yesu. Imana ishimwe. Nk'uko tumaze iminsi turi kubuka urupfu rw'abavandimwe bacu, tukibuka n'uru rupfu rwa Kristo Yesu. Haleluya. Tukibuka ko uru rupfu abavandimwe bacu bapfuye hari narwo Yesu Kristo yapfuye. Imana ishimwe. Tukibuka ko ari rwo yapfuye. Yesu yapfuye azira akarengane. Bivuze ngo nubwo uyu mwana yari ikinege, yagenderaga ku mategeko y'Imana. Imana ishimwe. Muri make yumviraga Imana, yakoreraga Imana. Haleluya. Akubaha n'ababyeyi be cyangwa akubaha abakuru. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Ku murongo waho wa gatatu atubwiye ngo hadusomere twumve. Aravuga ngo nabereye data umwana, nabereye data umwana, kandi ndi ikinege gikundwa na mama cyane. kandi ndi ikinege gikundwa na mama cyane. Komeza hepfo. Yaranyigishaga akambwira ati ukomeze amagambo yanjye mu mutima wawe, ukomeze amagambo yanjye mu mutima wawe, witondera amategeko yanjye ubone kubaho, witondera amategeko yanjye ubone kubaho. Haleluya. Amen. Soma 6. Ntubureke buzakurinda, ubukunde buzagukiza. Haleluya. Hanyuma 5 avuga ngo shaka ubwenge, shaka ubuhanga, ntubwibagirwe, ntuteshuke amagambo ava mu kanwa kanjye. Ntubureke buzakurinda, ntuteshuke buzagukiza. Ubwenge muri byose nibwo ngenzi, nuko rero shaka ubwenge, ndetse ibyo utunze byose ubishakane ubuhanga. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo riratubwiye ngo shaka ubwenge. Riratubwiye ngo shaka ubwenge, ntubureke,
ntubwirengagize. Imana ishimwe. Ariko hejuru hatubwira ngo ntuteshuke ku magambo ava mu kanwa kanjye, ngo uyu mwana yari ikinege nyina mugira inama. Haleluya. Rero natangariza abanyarwanda gushaka ubwenge. Haleluya. Iyo ufite ubwenge ntabwo ubwenge butuma ukora ikibi, iyo ufite ubwenge ntabwo ubwenge butuma ugambana, iyo ufite ubwenge ntabwo ubwenge butuma usenya. Haleluya. Iyo ufite ubwenge ntabwo ubwenge butuma wiba. Imana ishimwe. Iyo ufite ubwenge ntabwo ubwenge butuma intonganya zihora mu rugo rwawe. Haleluya. Iyo ufite ubwenge hari izindi mbaraga uba ufite. Ubwenge bukwigisha gusenga, ubwenge bukwigisha kubaha abantu. Haleluya. Ubwenge bukwigisha guca bugufi. Imana ishimwe. Ubwenge bukwigisha kutaba ingare. Haleluya. Ubwenge bukwigisha ibintu byinshi. Imana ishimwe. Nkuzaniye ijambo rikubwira ngo shaka ubwenge. Ubwenge buzatuma utajya kubeshyera mugenzi wawe, ubwenge buzatuma utajya kwirukanisha mugenzi wawe ku kazi. Haleluya. Ariko nuba udafite ubwenge uzavuga ibirofa, uvuga ibitagira umumaro, mbese uzamamaza ibintu bidawe ubwawe byakwicisha, kuko nta bwenge ugize gute ufite. Haleluya. Ubwenge bizatuma uhanura iby'Imana yagutumye. Haleluya. Ubwenge buzatuma udakoresha inda yawe ngo ushake indamu nyinshi. Haleluya. Ahubwo ubwenge buzakwicaza aho utakwicara. Ubu bwenge nubutunga neza buzaguha ubutunzi utagambaniye. Ubu bwenge nubutunga neza buzaguha amafaranga utasambaniye. Haleluya. Ubu bwenge nubutunga neza buzaguha kubaka urugo wa mugore we, buzaguha kubaka urugo wa mugabo we. Nabwiraga buri muntu wese ngo mbere yuko dushaka ibindi dushaka ubwenge. Salomo agiye gusaba, Imana iramubwira ngo ushaka iki? Haleluya. Ngo yitegereje imisozi asanga imisozi zarangira cyangwa asanga azayisiga. Yitegereje amafaranga asanga amafaranga azarangira. Haleluya. Yitegereje ibyiza by'igihugu asanga byose bizashira. Ariko ngo arangije avuga ngo ngewe ndi nyihera iki? Nyihera ubwenge. Hari ikintu tubuze, topini wa yasiremora. Hari ikintu turi kujya gusaba ku misozi, tukajya gusaba ibiryo nk'uko wabivuze, tukajya gusaba amafaranga, tukajya gusaba amamodoka meza, tukajya gusaba amazu. Haleluya. Ariko niwibuke gusaba ubwenge, niwibuke gusaba imbaraga z'umwuka wera, niwibuke gusaba ubuhanga. Haleluya. Ariko niwibuka kujya gusenga ukasaba ubwenge, ubwenge buzakugeza ku cyo utari kugeraho. Ubwenge buzaguha icyo utari guhabwa. Ubwenge buzakubakira urugo, ubwenge buzakuzanira amavuta. Imana y'amahoro nihimbazwe. Ubwenge buzaguha ayo mafaranga uri gusaba. Imana ishimwe. Haleluya. Muri iyi minsi yaduhaye ni byiza. Haleluya. Ariko itanaduha ntabwo yabura kwitwa Imana. N'ubwizi kandi nuyisaba ubwenge, iyi Mana izi neza yuko kubaho, haleluya, ari uko iba yaguhaye igituma ubaho. Imana ishimwe. Amen. Rero nakubwira ngo gerageza mu byo urimo byose usaba ubuhanga bw'ubwenge. Haleluya. Ubwenge buzagukura mu gihugu cy'u Rwanda bukujyane mu bihugu byo hanze, za diaspora aho ngaho uzahaba. Buzagutuza za Amerika, buzagutuza za Canada, izo ngizo njya numva, kuko Imana yaguhaye ubwenge. Tabini wa yazomene. Ubwenge buzaguha gusengera urugo rwawe. Sifa kwa Mungu. Imana y'amahoro nihimbazwe. Ubwenge buzaguha gucira bugufi umugabo wa mugore we. Haleluya. Reka mvuga aka kantu niwenda tugasozerezeho. Bibiliya yarambwiye ngo umugore ni umufasha w'urugo. Imana ishimwe. Nubwo byaje kugezaho buri wese agaca hirya no hino ashaka guhangana ibitunga umubiri se cyangwa ibitunga umuryango, ariko nibikuyeho ko wa mugore uri umufasha w'urugo.
Haleluya. Kuba winjirana n'umugabo mu rugo mwese muvuye ku kazi ntibikuyeho kuri umufasha w'iki w'urugo. Haleluya. Hoya ntabwo bikuyeho. Imana ishimwe. Niyo mpamvu muri iri sengesho tugiye gusenga mu kanya ngiye gusabira ababyeyi cyangwa se abagore kugira ngo dufatanye gusaba ubwenge bwo kubaka ingo zacu no kuzibera amahema. Haleluya. No kuzibera amahema. Imana y'amahoro nihimbazwe. Iyi Mana izabidukora bitewe n'uko twaciye bugufi. Izabidukora bitewe n'uko tweza imbuto. Izabidukora bitewe n'uko twakiranutse. Haleluya. Izabidukorera. Imana ishimwe. Ikintu gisigaye kitunanije nuko uyu mugore yinjiye yananiwe, uyu mugabo nawe akinjira asa nkaho yarushye, ariko ntibikuyeho ko inshingano z'umugabo zihora ari iziki, ari iz'umugabo. Haleluya. Kandi nawe mugabo Bibiliya irambwira ngo kunda umugore wawe. Haleluya. Bivuze ngo ko uyu mugore ari umufasha w'urugo, nawe uri umutwe w'urugo. Imana ishimwe. Shatse kuvuga ngo tugiye gusenga ku sengesho rimeze uko, ari nabwo butumwa numva ndi guhabwa aka kanya nicaye imbere y'iyi kamera. Imana ishimwe. Ndashaka gufatanya n'ababyeyi tukongera tukazamura ibendera y'ubutsinzi ku ngo zacu. Haleluya. Imana ishimwe. Tukazamura ibendera ry'ubutsinzi ku ngo zacu, tugahamagara Imana ikongera igasana imitima yacu, tugahamagara Imana ikongera ikaduha ubwenge. Haleluya. Haleluya. Tukaba nk'abatubanjirije. Imana y'amahoro nihimbazwe. Twarangiza tukubaka ingo zitagira inkomyi. Haleluya. Haleluya. Data wa twese niyamamare. Mureke dusenge. Bazaniye itangazo rivuga ngo Yesu aracyari ku ngoma. Haleluya. Haleluya. Urupfu ntirwamuheranye, aracyariho. Biganza bigaba amahoro acyagize gute? Aracyariho. Imana nihimbazwe. Haleluya. Birashoboka ko urugo rwawe rugeze kunyeganyega, ariko ushaka ubwenge butuma urugo rwawe rwongera kubaka. Ndabizi ko abagore, ndabizi cyane, mufite umutima mwiza wo guca bugufi. Dufite umutima mwiza wo kugarura imitima yagiye. Haleluya. Mufite umutima mwiza wo kureshya uyu mugabo wawe aho yarageze agenda akagaruka. Haleluya. Tutagiye kure, hari imbaraga twasengamo, hari ubundi buhanga twasaba, Imana ikadukomereza amaboko. Sinzi nimba namwe ibyo mbona bibabaje namwe bitabababaza, ariko biragatsindwa kuba washyingira umwana wawe mu gitondo akakugarukira. Biragatsindwa kuba washyingira umusore mu gitondo ukabona ararushenye. Haleluya. Yego simpamya neza ko hataba harimo gikoma cyangwa se kidobya, ariko hamwe n'ubwenge no gusenga no kubaha Imana, Yesu arabishoboye. Haleluya. Narivuze ngo Yesu agize gute? Arabishoboye. Kandi iyi Imana yacu ishobora byose mu izina rya Yesu. Twakira umutima wo gufata ubuhanga, umutima wo gusenga, umutima wo gukiranuka, umutima wo kwera imbuto. Haleluya. Umutima wo gukizwa, umutima wo gushaka Imana bundi bushyashya. Haleluya. Haleluya. Birashoboka ko igihe twasengeye birashoboka ko igihe twasengeye hari igihe twasenze ntitwumve, ariko yaratwumvise nubwo itakoze uwo munsi. Wakira ihumure ry'uko Imana yagize gute? Yakumvise. Imana ishimwe. Haleluya. Hanyuma nyemera wa mubyeyi we, ufite umwana w'umukobwa, ufite umusore, wa mubyeyi we uri kurwubaka. Haleluya. Haleluya. Nyemerera dushaka Imana,
nyemerera twegera Imana. Haleluya! Nyemerera muri uyu minota tugiye gusenga, nyemerera unyegere dufatanyire isengesho, dusabire abana bacu ubwenge, dusabire ingo zacu ubwenge, dusabire abagabo bacu ubwenge, dusabire imitima yacu ubwenge, kandi natwe niza izatugirira neza. Haleluya! Kuba yaraguhaye kubyara, ikaguha kubaka, iguhe no kurukomeza, kandi usenge iguhe no gukomeza abawe, ejo nabizabakomereza izabo. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Topene wa yasire mora shayine dotaye. Ni Imana yumva gusenga. Niyo mpamvu ku manywa na nijoro tuba tuyizeye, kandi tukayishakana umwete. Jambo ryarambwiye ngo abashakana umwete bazambona. Imana nihimbazwe yuko uyu munsi wa none tukiyishakana umwete. Abafashije gukomeza kuyishaka, muze twubake inkike, dusananire inkike zo gusenga no kubana n'Imana, no kugendana n'Imana, no gukundwa n'Imana. Haleluya! Imana ishimwe. Ndifuza ko uko urugo rwawe ruri kunyeganyega, nusenga ugasaba Imana ubwenge, kaguha ubwenge bwo kongera kurugarura, Yesu ari bubane nawe. Data twese niyamamare. Haleluya, haleluya. Haleluya. Shaka imbaraga zadarira zidusenyera urugo, ngo natwe tubyihanganire. Ahubwo gera Imana, uce bugufi, wera imbuto. Hoya wihanganisha amagambo yawe, wihanganisha ubwenge bwawe n'ubuhanga, hanganisha umwami Yesu wamenye. Hamagara Imana ituye muri wowe, hamagara Imana ikorana nawe, hamagara Imana igendana nawe, hamagara Imana ivugana nawe, hamagara Imana ifite ubutsinzi, hamagara Imana ifite imbaraga, kandi n'ukuri nayo izakumva. Nigeze nyihamagara ndayibona, dayimoni zose zirahunga. Haleluya! Derira ziva mu nzira. Imana ishimwe. Narayihamagaye ndayibona. Tubabwira n'ukuri, mbona Imana yubaka urugo, mbona Imana yambika impeta, mbona Imana itambagiza, mbona Imana irebone taya sire mora, ifata ibitariho ikabirema, bikemera bikabaho. Haleluya! Mbona Imana ikuraho imivumo abantu bakuvumye, mbona Imana isenye ibihome byose birarangira, mbona Imana ishyitsa ku kigero gikwiriye. Haleluya! Ntabwo nzi amazina bari kukwita uyu munsi, ariko ayo mazina si y'Uwiteka gushakaho. Haleluya! Ibyo Uwiteka yakwise n'izina rimwe. Yaravuze ngo yitwa uhiriwe, ngo kandi azahirwa mu rugendo rwe rwose. Wa mugenzi we ujya mu ijuru, menya ko uruhiriwe kandi uzahirwa mu rugendo rwawe rwose. Haleluya! Imana izagukuraho amazina y'abadayimoni, Imana izagukuraho amazina y'abakubeshyera, Imana izagukuraho amajwi y'abagutuka. Imana tope elevayasire izagukuraho amajwi y'abakugambanira, izagukuraho amajwi y'abashaka kugusenyera ingo, zo zadari zazirukana kure. Mbese muri make nuyegera nayo izakwegera kandi izakuba hafi. Imana y'amahoro nihimbazwe. Rero ndashoshe, ariko ndagira ngo nkubwire ngo gera Imana cyane ushaka ubwenge. Nari nkuzaniye ijambo rivuga ngo shaka ubwenge. Saba ubwenge, ubwenge buzagutuza aho utatura, ubwenge buzakwicaza aho utakwicara, ubwenge buzakugaburira ibyo utari kurya, ubwenge buzakwambika imyambaro utakwambara. Haleluya, haleluya! Salomo yasabye ubwenge, Uwiteka arabumuha, kandi bwamugejeje ku kintu gikomeye. Haleluya! Bwatumye amenya kuvuga ngo agize abagabanya, agize abakiranura. Nawe ubwenge hari aho buzagukura, hari n'aho buzakugeza. Izina ry'Imana nirihimbazwe. Haleluya, haleluya! Narishatse kuvuga ngo buri wese unkurikiye dufatanyire isengesho rya Yesu Kristo. Reka dusenge, duhamagara Imana, nayize idufashe mu buhanga bwayo ndetse no mu bwenge bwayo,
kandi twambika imbaraga kuko Bibiliya yambwiye ngo dushobozwa byose na Kristo ari uduha imbaraga. Twebwe ntacyo twakwishoboza, ariko Kristo uduha imbaraga aradusoboza muri byose kandi aratunezeza mu izina rya Yesu. Urakoze Kristo wacu mwiza, urakoze mu ngeri mwiza wa Karama we, urakoze Samba itarumba, urakoze giti cy'inganzamarumbo. Turagushimiye kubw'ijambo, turagushimiye kuko wemeye ko tuba imbere yawe tukavugana nawe tugakorana nawe. Twize ku ijambo ryitwa guhabwa ubwenge cyangwa se gusaba ubwenge. Senganye na buri muntu wese ufite ikibazo kugira ngo ubanze umwakire mu kibazo cye, nurangiza umuha ubwenge, umugirire neza, mwambike imbaraga, mwambike ubushobozi, mwambike ubuhanga. Topini wa yasire mora shene dotaye. Abantu twabuze ubwenge, abantu twataye ubwenge, inshingano twarazibagiwe, ariko turasenze kugira ngo wongere uduhe imbaraga zo kwambara ubwenge, duhe imbaraga zo kwinjira mu inshingano z'urugo rwacu, twongere dusane ubwenge, inshingano z'iburyo n'ibumoso, inshingano z'impande zose, kuko witwa Uwiteka. Nyemerera mubyeyi mwiza rero tugusabe bikeya, ibyinshi ubiduhane n'abizera, utwambika imbaraga zikomeye. Nagiye nkubona urwanira intambara, nakubonye urwanira ishyaka, nakubonye umvuganira, nkubona untabara, nkubona undengera. Tabara n'abandi bose Mana, aho narindi hari habi cyane, wanyubakiye urugo bitari ngombwa, bitari no kwemera, bitari no gukunda. Uyu munsi warabikoze. Nanjye rero sengeye buri muntu wese ufite ikibazo cy'urugo kugira ngo mwubakire urugo, urusane kandi urukomeze, urwuzuze, kuko witwa Uwiteka. Urakoze, ndagushimiye. Ngaho bana nanjye muri byose, bane n'abavandimwe, ubane n'inshuti, bane na buri muntu wese ugukunda, akagukorera, akagukurikira kandi akakubaha mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze rero umukozi w'Imana, Imana iguha umugisha kandi Imana ikurinde. Navuga ngo reka tugusabe uduhe nimero zanyu kugira ngo nitugukenera tuzaguhamagare tukubone. Imana ishimwe. Nimero zanjye ni 078 664 72 936. Urakoze cyane. Namwe mudukurikira ku Umuremyi TV, Imana nibaha umugisha, niba wabikunze kandi niba hari ikimana yakubwiye. Uri kubona ko n'umukozi w'Imana arananiwe, akeneye ka cyayi, akeneye akadimu, yavuze kari akenera cyane. Niba Imana yagukoze ku mutima, wakora umurimo umukoraho umugisha, kuko n'umukozi w'Imana kandi nayo Imana yaguha umugisha. Reka tubashimire rero uburyo mwadukurikiye, mukande subscribe ku Umuremyi TV kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu tubakorera, kandi ndatekereza ko Imana izajya ibaha umugisha, kuko niyo Mana yacu yatumye tubaho kandi niyo itubeshejeho muri iyi si, kuko ntago twapfuye turiho, hari abapfuye ariko twebwe turiho, ntago ari ku bwacu n'ubuntu bw'Imana yatugiriye. Nawe uriho rero, nanjye ndiho. Reka tuyishimire kandi tuyihereza Imana icyubahiro. Imana iguha umugisha nawe waduhaye ikiganiro, namwe mwadukurikiye, Imana ibaha umugisha. Murakoze cyane.